biratumva ati mu kidive ha uvuga arakora iryo jambo ati ntibavuga barakora aho tumaze kwiherera naramubaje basobanuraga kiti niwiha kujya uvuga shaka ati wegende ukora ibyo bakubwiye gukora ati ntukabaze ntukavuge hatyo yarambwiye ati nturebe uruhara ati rwaje nkorera abadive ati n'ubundi cyarufite ati ndacyabakorera ati aricyo bikubitiraho ni inyandiko eh ndibuka hari umunsi natwaye raporo bigombe kuruha amaturo icyatumi tayari ni agapapuro no papuro gitwaga mapato eh none yihutira kureba aho icyatumi asanga amafaranga igihumbi arayinzugunyira arubwiye ngo yise ni raporo mucira umugana arangira amwenyura ati zana uzi umugana muciri ni inkuru ni igitekerezo cyanditswe mu gatabo bajya biga kitwa ngo ni byigisho byigisha bakuze kwiga bibiliya ngo umugabo yari afite abana batandatu none umunsi umwe bararwara bararwaye oya baramubajije bati muri aba bana bawe bose batandatu ukunda cyane n'indi ngo ariyumvira ati yewe ati ni bose ati ariko cyane cyane iyo hari urwaye none tekereza ba bantu ni bashyashya ntibaramenye iby'icyacumi cyane batanze igihumbi akikokoye wenda ntiyanacyungutse ku cyacumi ngo nicyo ugomba kuba wungutse hangira ajugunya ngo ntabwo ari raporo nabibwiye umuntu arambwira ati we hari icyo utazi ati nabwiye pasitori umwe ngo hariya hantu hakiri hashya abantu baho ni abanyantege nke buriya ntibakeneye ubufasha umupasitori arambwira ngo ariko iyo nta midatama ngo nayumvane gutama no kugira icyo ukora nyine kandi gukora nta gafaranga ibitarimo agafaranga ntabwo ari ibintu byabo subira kuri ya mvugo nakubwiye tubatumye abinjira n'iki harinjira abakiriya kandi mu mukiriya azana amafaranga ntizuze ubundi azana iki abakiriya ntibyinjire tujye tureka kubeshyanya hawe navuze izi ariko ndabivuze ibyo ngibyo ibyo byambayeho ngo byarankomerekeje njyewe icyanzanye ni ukumenya imana no kuyikorera umurimo wayo kuyikorera nari nzi ko ari ukubwira abantu icyo imana ibashakaho bakitwara nk'uko ishaka ubwo kwishaka yewe navugaga bibiliya nanjye ubwanjye byarangiye binaniye ngo ni impambe ngo ni nice kamere gute se kwica kamere ni ukwica wowe ubwawe kwica uwo uriwe uzabikore turebe ariko wowe kubishobora ubu se ntufite izina ry'irikirisitu ntiwaba batizwe nawe none se wanga imana ubundi se ukunda imana kirazira nta muntu ukunda imana imana niyo idukunda kuko niyo yadushyizeho wese urayikundiye iki wowe wayisanzeho ubundi twe turayemera turayimenya tukayemera uyikunda nkunda umuntu reba rero wakufasha urukundo ukunda umuntu ukarukunda imana ejo ukamuhararuka mukarwana ukamutuka ukamusebya hadahari yaba hari uburyarya noneho tujye tugana ku musozo wenda tuzadukomeza kugana no kugirana ibiganiro bitandukanye ni inama ki ubu ngubu ufite kuri wowe nko ku myizerere yawe ni ikintu cyese ntiwaba ari uburyo wenda unashakamo kugira ngo nawe ugire irindi tsinda uyobya mbabarire njye ntabwo nizera uvuze ku myizerere njye sinizera yewe namenye imana nkayemera kuko nayimenye sinizera kwizera bibanzirizwa n'urubanza nguriza ibihumbi ijana babanza ukamperererezaho wamara kunyizera ukayamba utanyizera ukayanyuma imana ndayizera nayo inenze iki rero nta myizerere mfite ahubwo mfite imyemerere icyo nicyo nemera nemera ko mfite imyemerere ishingiye ku bumenyi nagiye mbabwira mu ncamake z'ibyo nababwiye inama natanga nta tsinda ry'idini nenda gushyiraho cyangwa se ngamije nabwiye abantu nimubona nashinze idini muzajye mubwira muti urimbwa idini ni uburozi ntashobora kwiteza sinabinaniwe hari umuntu wamamagaye ngo arampembe 500,000 hari aho hari hariya Nyagatare ndanamuzi yashinze itorero ntashaka kuvuga kuko si cyo cyanzanye kumuvuga yari umudive nawe bamubwira bati uriye bataze bibiliya mu mutwe arampiga arambona aramumagara amwe n'itike ndagenda arabimbwira ndamubwira wa mugabo ngiye banyita antikristo orijinali urumva nagufasha iki ati toka ati to arahumva arangije ati noneho ndabyumva ariko uwe mfasha ntise urushaho kumfasha iki ati urumva nakwigisha iki ati uzigisha abantu yesu n'inzira ijya mu ijuru ubu niwe ndwanye kandi iryo juru ntari iriho ijuru n'ubuzima bwiza mwibeshya abantu ati yarambwiye ati nzaguhemba amafaranga ushaka ari nayo agenda ati 500,000 ku kwezi iyo nshaka mbona yakoreye niyo 200,000 kuyifata mu mutwe se ibintu hari umwanya umwe n'icyo ugira ngo
nobuno harogorogo naho nkabwiriza ntayifite nabwirizaga bibiliya mvuga mu mutwe imirongo basoma bagasanga niko nyivuga bakarira abasaza ngize kubona umusaza ari ndimbera arira abantu bakavuga tu yageze mu ijuru cyahehe iryo kajya ko nageze mu bisazi ahubwo n'urupfu ingaruka ko rizungizo inama nabagira umuntu namenye agaciro ke ko ari umuntu umbonye aravuga ati mbonye umuntu ntavuga ko abonye intama rekeraho kwitwa intama y'Imana nturi intama intama turayizi ikindi wifata abantu ngo bite ngo muri abana b'inshira ejo bazabita n'abimpiri ngende umwana wakanaka twese tukaba bene Imana abanyarwanda barusha abo bantu icyo ngibyo ariko ngo abanyarwanda ni bene Imana inzira zabo ni amabanga kubera icyo ubona kuki duteshwa agaciro muri zaburi ya 22 ngo imbere y'Imana ngo tumeze nk'inyorogoto gute se inyorogoto ntabwo tuzi icyo ari cyo gihe nitiranirwe n'inyorogoto kubeza iyo mpamvu menya agaciro kawe nicyo cya mbere ikindi nta gaciro ufite imbere y'Imana karuta ke hene cyangwa intama ibyaremwe byose bifite agaciro kamwe imbere y'Imana n'ushaka kubimenya gifite ubuzima nk'uko bufite gipfa nk'uko pfa urabyumva kubera ihene biriga umuntu ahagara ngo Mana ngo ndagushima ko utandemanye amahembe ngo cyangwa umurizo tayari yamaze kunenga Imana yuko yarimye ikintu gifite umurizo n'amahembe ntabwo barimo kubyumva ngo aho nicyo kibazo reka tumenye agaciro kacu mbere na mbere ko turi abantu b'Imana twese nta n'umwe uvuyemo umunyacyaha icyaha kigenwa n'itegeko reka itegeko rikora akazi kabyo abibyo rihamo abantu icyaha ikindi witanga ijuru kuko utari mu barishyizeho cyangwa se bari muri uwo mugambi ntibari nahari reka nyiri kubikora bari zabyikorera ikindi abantu nibarekeraho guhamuka ngo imperuka uwo mushinga ubundi wabonye he ese niba hari n'uwo wuteguye hazawushyira mu bikorwa byanga bikunda urimo urabivuga kugira ngo bihagarare urimo urabivuga kugira ngo bihinduke uri rwote urwaserera ngo imperuka kuziye mpamvu nyir'ubwite azawushyira mu bikorwa nyine usibye ko ibyo bintu ntaho biri ni ibintu by'ibikangisho byo gukanga abantu nsoza reka nsoreze ku gitekerezo cy'umuntu ku nkuru y'umuntu ngo ni muri Afurika y'Epfo yoroye imvubu ayizirika ikiziriko yajyaga ajya konera abaturanyi none arayizirika none mu kukwega ikwega ikiziriko cyica igisire ku kuguru yatonekara igahagarara none umunsi umwe iza no gukira ariko cya kizirikwa aracyoroshya none yagitambuka cyakoraho yikikanga ko ijya gutonekara kwa kundi igahagarara umuturanyi we rimwe musohora abireba ati sibu kwitaziritse kwitagenda ati buri yizi kwiziritse ati burana yiziritse ubwonko kubera ya nkuvu abantu benshi babakangishije babakumbuje ijuru ritabaho babakangisha shitani utabaho babemeza ibyaha batakoze nibamenye ko ibyo bintu ari baringa Yesu cyangwa shitani nawe umugereranya n'ibintu bibiri nk'akavumbura amashyiga n'abaringa baringa ni ikintu gikanga ariko nijoro ariko kidahari akavumbura amashyiga ni agakoko bakangishaga abana barahi batoze ngo karaza kakagutwara kakugeza mu ishyamba kakakurya kuko utoze kandi nabajije abantu bakuru ntakavumbura amashyiga bati se wigeze ukabona wowe ntakabaho ni agakoko gahimbano ko gukanga abana ibyo bintu ni uko nguko byimereye reka tubeho mu buzima Imana yaturemanye twumve ko turi abantu tumenye agaciro kacu tugaharanire tugakomeze katugenge twumve twisanzuye nta kibazo dufitanye n'Imana nta kizadutwara kandi kakubwiye niyo wanayirakari we nta nicyo wayitwara niyo wanababara ntizaguhanagura amarira we niwe ugomba kuyihanagura n'icyakurijije cyangwa abandi bakubonye bakugira inama menya ubuzima bwawe ubeho ubuzima bwawe ufasha abo ugomba gufasha niba ubishoboye utanga icyo ufite ntabwo bazakwigisha kwanga abapagani ngo nurangiza bakwigishe n'urukundo ntibibaho menya umwimerere w'ubu muntu bwawe abari bwo uharanira kandi ububeho Imana ni ubuzima sano dusangiye twese muri make.